Gerero muri kuzibona izi nka uko muri kuzibona aha ngaha ntabwo twavuga ko ariho ziba nta nabaturage batuye kuri kanuka rwa Kanapoleo ahubwo ziba zambutse amazi ziri koga nkuko abitubwiye na makuru umwe yumviye abaturage abashiye kuduhereza yuko inka zibasha kugira gute zibasha koga maze zikambuka zikaza kugira gute zikaza kurisha aha ngaha ngenda tunguye n'ubwa mbere nubije ko inshora kujya mu kivugo cya ikoga ikambuka itari mu bwato ndumva binejeje cyane kabisa muri kuzibonaho kandi ni inka zimeze neza cyane izi zose ziba zakubisa imisakumbo zikambuka zikaza koga ni ari buriya ngo zirambuka zigataha imusozi ubu ziraza kongera zambuke zitahe nibyo oya ziri yambutsa zoga mwebwe inka yavani kaje hakuvura kuvuje Turiho ni ku kirwa cya Napoleo turimo tugihayikinga tuzamuka hejuru uko muri kugenda nyine mubona iyo timu ya Explore Tours niyo twajyanye kuri uyu munsi kugira ngo tugende tureba koko iki kirwa ni iki gihari hateye gute cyo twagiye tubona na abana barimo batasha tubwira ngo twaturutse muri Rutsiro tuje gutasha kuri kino kirwangira murabona mu bwato nagize bashyira inkwi mu bwato barangiza bitahire basubira niko bimezera mwaje gutasha mwaturutse he Rutsiro nimo nagushyiramo inkwi muri itahira musubireyo kari kureze boni mumbwire ni gute mufata urugendo ruvi Rutsiro mukemera mukaza gutasha ahangaha kuri kino kintu nta handi mushobora kuba mwatasha hariya hafi ntaho inkwi nizimara gushira bizagenda bite zishwe n'inzara mugiye bwita mwambuka izi ngizi ko mutari kuzishyiramo sareho urugendo ruhire mani barinde sawa jamba ngira ngo rero mbibereke nyine burya ko iyo witaruye ukava mu gace kamwe ukajya mu kandi ushobora gusangamo ibitandukanye we n'ibyo wajya kubona ndabona abantu baturutse angahe turi mbabwire turi muri Karongi turi ku Kibuye baturutse i Rutsiro baraza bafata ubwato barambuka baza gutashya kuri kino kirwa cya Napoleo ubungubu ngo barazibonye bagiye kugira gute bagiye gusubirayo batashye kumva rero n'ubuzima navuga ngo nabwo butuba bworoshye abana b'abakobwa biri kuri ya mugato amazi ameze gutya mbona nana amajire bambaye ariko nyine nta kundi ubuzima ariko bemeza rero dukomeje kugenda duhayikinga kugira ngo muri kubona inzira ndi kugenda nyuramo ahantu hari amabuye hatoroshye ndi kukirwa ubu ngubu tuvugane kiva kiri hagati mu mazi mu kiyaga cya Kivu ariko ku ruhande rwa Karongi reka nkomeze rero ntabwo byoroshye ariko nabwiye ko ngomba kubagerera hirya no hino nkagenda mbereka ahantu hari ibyiza nyaburanga ahantu ushobora gusohokera ukamenya amakuru y'igihugu ukamenya amateka y'igihugu ukamenya ahantu heza hadasanzwe kuko igihugu cyacu tugomba kukimenya ntabwo tugomba kukirushwa n'abanyamahanga bakigenda umunsi ku munsi bakurusha amateka ndetse tukabamenya
Nge personali nubundi nkunda ibintu by'inyoni by'inyamaswa ndabikunda cyane ibintu byiza cyane kabisa. Wonderful. Amazing. Wow. Ni twishi cyane. I'm very happy to come. I see the destiny that I want to do to Rama.